Burundi. Amakuru no munsi. Yampaye inka rero ye denye episode ya munani isoza ku mugaragaro season ya mbere. Kacise Nyir'ubutungane, ingingo ibarengera nyuma y'akarimo ka Kiliko Akili ndetse na Chris Easy bakise Lala. Reka kanyuma tuyirangize. Gutangira nurangize ni ikosa rikomeye cyane ibyo se. Okay. Badman sinshaka kuvaho. Sikia Kiliku. Baby, go down low. Baby, go down low. Utahatu mololo ukucheza ni kiongozi akuriye amashuri iyo akuvugisha ufite soda ipagufasha inzoga. Badman jasaza udukobwa adeka tukuriye ababloga fresh ejo narizoba n'udusoda. She put me down, eh, eh. Nakinangura kuvuga, oh. Ndi kumwe na mami wa Ndi kumwe na mami wanjye. Ndamujana kwashe. Okay, ati iki? Nawe turi vayino n'abavyeyi nzoba inkwano shaka kuguma by your side, baby la. Baby lala. Chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Reka tubyinane akadensi yawe. None nugumana nawe. Reka tubyinane akadensi yawe. None nugumana nawe. C'est vrai bébé, ni wowe umarizo ubu ni wowe kugamina nyawe gusa inyoni iyo nkubonye utambuka nk'inyoni aha ngira isoni itushwani yace kulia nabikubwiye uri manova nyiramuzunga nyinywera soda. Please ntuntere trauma basi mbwira yuko unkunda. Jewe nawe turi fayino n'abavyeyi nzoba inkwano nshaka kuguma by your side. Baby la. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange tulalala. Chérie, chérie, twende lala. Tulata achange. Reka tubyinane akadensi yawe. None nugumana nawe. Rwanda, Burundi, eo. Hakuna kulala leo. Asi Rwanda, Burundi, eo. Hakuna kulala leo. The producer. Key. Prince. You are. Si ibyo se yampaye inka rero ye denye. Kurikira filime zisobanuye ku rubuga www.igiti.net za Sankara Premier. Mbega umugabo, mbega umugabo! Bose ntawe ku izima cyane, Sankara the one and only. Dylan Kabaka. Sibyo, isasu mu mutwe, indege butosho nshaka kwigaragambya yo gukoma akantu yehova yitwa Deni Kabaka. Na Junior Giti. Konya Irani abakura mu nzira. Nitwa Juju Giti w'igipetiji. Filime zose wifuza ku buntu, igiti.net, the free movie tree. Yampaye inka rero ye denye bayise Kacisi. Iyi ni episode ya munani ihita ifunga ku mugaragaro season ya mbere. Dukomeza na season ya kabiri bazayizana, batarayizanye twakikora n'izindi, si ugira ngo ntizihari. بيعرف راح يكون مصيبة فوق راسه. Sasa bisa nkaho لازم Ranapo byose abizi kandi aza kutubara ikibazo. وقت. Dukeneye kumuvana mu nzira. شو ما بيلزم. Icyo ukeneye gukora gikore. Yego afande. بعمليات اسطنبول. Operation yose yo muri Istanbul imeze bite? Byose biri tayari. الليلة. Iri joro nibwo bari bugende. يطلعوا بجماعة راح Ntacyo, bagende. روم معهم. تمام أميري. Gusa tubanze duhitemo ngo ni bande bajya guhura na Rahman. Umva ikindi, uretse gato. جهز فريق يكون Ushobora kuri mukuri Ranapo nimba azi ibyacu araza kwitegura. Reka natwe twitegure. قلت لك انه شي يوم. Tegura agakipe gato, so ufate abasore nka batatu cyangwa bane bakore gahunda, sore yizeye bake bake b'ingenzi, bake b'ingenzi. Uwo bavuga nguyu run up, nguwo aje ahangaha, amaze gufata amujyajya, amujyajya nguwo. Bibutsa arabizi bye, ntago tuzi ngo we Zarifa muzihe. Twabonye ahangaha amujyajya avuga ko rwose yaje gushaka mukuru we. Hatırladın mı beni? Uranyibuka? Ese uranyibuka? Basi ikigabo nk'iki ngiki ntabwo yakibagirwa. Bahura umutwe w'abayazidi niwe wishe bagenzi be munsi ahitana. Hey! Ndakwibuka. Benim adım Ebu Zalim. Nitwa Ranapo. Seninki Wowe ngo witwa Amujyajya, sibyo? Siko witwa, urabyivugiye. Ibyo uvuze nibyo. Reba aha, ibyo kuvuga si byinshi. Uhereye nonaha, uhereye none, Amujyajya we yanımda yaşay ngiye kubana nanjye hano, sibyo? Sağ olduğum sürece. Mu gihe ndi muzima uzaba hano, mu gihe cyose ndi muzima, niyo magambo yakoresha, mu gihe cyose ndi muzima. Mbaze nimba aramukunze, nimba ari ibiki, nimba ari uko ibiki byagenze bite. Irire none nurangiza uruhuke, nta kuvuga byinshi taragenda. Kaçmayı, gitmeyi düşündüm. Utagira gutya ngo unatekereze kuba wacika, ntabwo byakunda. Ubu ni urugo rwawe uru nguru rwose, aha ni iwanyu, wisanzure utarenga. Ariko hari ukuntu umbwira ati ni iwawe rwose wisanzure, wisanzure ariko utarenga, wisanzure mu cyumba cyawe cyane. Hey, abantu bari tayari bari gukora operation. Onlarla Operasiyo. eminsin mi? Ntabwo ngo ushaka kujyana nabo, uri sure? İçin beklettik. Ko twatumye bagutegereza kujya, eh? Eminim. Ndi sure ari Istanbul. Sen buradakilerden farklı Wowe umva rero, ntabwo meze nk'aba bantu bari hano. dön. Subira muri Turukiya cyangwa ujye mu Bwongereza, ibintu bishobora kuzamba. Nshaka kuvuga iki? Umva. Bu zalimle Hari gahunda, situation irakomeye hagati ya komanda na Napo, ntabwo bworoshye. Emir her an gidebilir. Komanda rero umwanya uwo ari wese yaba agiye, ajya heza. Nereye? Sinzi ngo yajya he, hajya si mazi. İyi dinle. Uzajya neza witonze. Kendine et. Wiyiteho, sibyo? Yego, yego, iki yego. Kandi yego, ariko yego. كان أبو عابدين Nimba ibi bintu فهل koko komanda birimo علم بكل شيء. Ubu arabizi, we abivumbuye. نحن بحاجة لشيء. Dukeneye ikintu cyo kwereka abantu bose ko abirimo komanda, ikintu gifatika. شو؟ Nk'igiki? بعرف. Simbizi. بس لازمنا شيء. Gusa tugomba kugira icyo tubona, ntabwo gupfa kubabwira mu bantu gusa ngo komanda wanyu n'umugambanyi, ntabwo ari ibyo, ntabwo ibyo bikunda. Usabwa ibimenyetso. Sasa arimo agenda, telefone irasona, ni Sabe. Mbibutsa ko irangira filime zo zirahari, sayiro ihita ijyamo. Bite Rahman? Mr. Robert? Mr. Robert, uri wenyine? Uri wenyine? Mbere yamuhamagaye. Yego. Byiza, nyumva neza witonze rero. Is planning on running. Komanda arimo arapanga gucika. Sami Swije gupanga guhunga, bikiri kumuvana mu nzira mbere yuko ava muri hatati muri ako gace. I gonna do it? Ndabikora se? No. Niyo bikora wapi? Don't want you to Sinshaka kubikora. need to figure it out on their own. Babyimenyere ubwabo, babyikorere. Shortly, Mu kanya gato ubutumwa bugiye kugera kuri telefone yawe. this link will take you Ni link irakugeza ku rwose ku bintu byose bigaragaza ko komanda yagiye akora ibintu byinshi uwo muryango wabo utabizi, umuryango wabo w'ibyihebe. Bafite ngo umuryango w'ibyihebe bita Brotherhood, ni ikivandimwe, ngo bita ngo ikivandimwe, nimba ari igiki kivandimwe, ni igivandimwe utamenya uko kimaze, iki kimeze nicyo kimaze, ni ibintu. Aza, hano baramujugunye, arasimbutse, bigenze bite? Ariko hano wasimbuka ibyo byose baramunaze iki gihugu, uwo si wowe usimbuka. Asanga Sabera haje aho tubonye umuntu bamunaga, ko nta muntu wasimbuka muri wa buryo hasi zari matera. Ngeze hano sasa, kugira hano abantu hano umunsi ku munsi barabica bakabanaga, naha babajugunya, genda babajugunya. Iyo babonye nyine udashaka gupfa ntibapfa kukunaga ukagwa ku kibuye. Abantu benshi bagiye banagwa hano, waba wapfuye, waba ubyagize ute, bapfa kubanaga aho ngaho babonye. Bazira iki? Imyemerere. Ko ngo mutemere ibintu bimwe ugahita ubizira, ntabwo kuvuga gusa ngo wemera Allah. Nimba uri umwisilamu ariko uri umwisilamu utemera nk'ibyo bemera, bo bavuga ko umukafiri agomba gupfa, wowe uri umwisilamu utavuga ko bapfa, icyo gihe niko kabi, nawe ujyana nabo. Niko hari ababyemera. Mwebwe rero sinzi ibyo mwemera, ariko ibyo byose si ibi muri ino filime. Ibyo wemera simbizi neza, ariko ibyo byose si ibi. Wabishyigikira se? Se tubishime ze hasi? Umuntu agomba kugira imyemerere. Sasanga yibutse ko hari flash yari yamuhaye agomba kuzerekana ngo iriho urugendo rwaho rwose. Hano ni Cita. Cita nawe bahamunaze hano umuntu waba bamwishe n'undi bakamunaga n'umutwe ukajanjagurika. Abantu mana, mbuse babumva bimeze bite ese? Babumva buriya bizarangira gute? Njyewe mba numva nababaza nuko bahita banyiyicira nanjye wasinjye ujyayo. Cyangwa musake agafarashe agasubirane, nta bya bindi, ntabwo ari muri ya situation na nuza ngo nurangiza kugasoma agapapuro uzaga, ntabwo ari byo. Ubundi niyagasomye farashe ngiyo, farashe zinaha ni ukuvuga ngo mwatembera ahubwo nuko mudashaka kubyemera. Si umuzungu urabona adafite farashe yanyu? Hey! Aho ngaho aha ngaha bari aha ngaha ngo baba hanze, dore ibiryo barimo. Ura uri kureba filime z'ubuntu kuri webu, ahubwo uzi kuri muzi ko nsigaye mbareba nkabona abantu mumeze nk'aho mwibereye mu ijuru. We byagenze ibintu by'ubuntu uzi ko musigaye kuzajya mubona gusa abantu babana ibiryo mukarya by'ubuntu, kubera ko ibintu biraryoshye cyane, ni uburyohe maye, umuryoshyo. Majanga gushyingura Cita, byibuze amushyingure mu cyubahiro. Yarebye akana, areba Nevi. Nevi n'ubundi yaramuguze, ni nk'aho ari umugore we mu gihe gito abaye hano, agize umugore n'umwana. Iminsi rwose mike cyane, ibintu hano bimaze kumurenga. Banabona bapfa kandi abifilima, bakanavuga ati genda ubyeditinge sha, ushyiremo efe. Sasa uri kuki ritari kuvuga cyane? Nivuge, vuge cyane. Yarirebye nawe arireba, ntabwo ari kwimenya ibintu. Hari ukuntu umara iminsi ahantu ukaba watakoze, ndacyari wa wundi tumeze neza. Ese urashonje? Çay. Nshaka icyayi, ni icyayi. Niyo mpamvu abagore buriya mujye mureba ni. Katurore n'abagabo mu birebe hari ukuntu umuntu aba atameze neza, si ngombwa kujya mu mazi ngo nutambwira noneho ngo nibiki si gutekereza. Wawe se wagize umuntu nashaka kuvuga aravuga. Umuntu ashatse kuvuga aravuga, uragenda be ujya ureba abandi bafata abantu neza ngo noneho ngo uri gutekereza cyane, ngo uriya ngo hari umuntu wateye inda, nyumvira. Bu hayatta yaşadıklarım belli. Wasanga bayicara baganire. Var. Nta nkuru njye mfite yo kuvuga, ko ufite inkuru wavuga. Var. Yisangize, ntuyisangize gusa, uyisangize isi yose inkuru y'ibyo yaboneye hano. Kaç ülke gezdin? Ibihugu wasuye. Kaç kadın, kaç erkek tanıdın? Abantu wagiye uhura nabo nk'iyo nzira yose. Ne kadar insan o kadar hikayedir. Iyo aba ari abantu benshi bavuze inkuru nyinshi, ukura n'abantu benshi niko ugira inkuru nyinshi. Siko kuri? Yego, niko kuri. Abantu uko biyongera niko inkuru nazo ziyongera. Sen benim asla yapamayacağım şeyleri yaptın. Wakoze ibintu birenze n'ibyo nifuje mu buzima bwanjye. Ha, güzel anlatırsın. Bimbwiye ibitekerezo byanjye ubwabyo byakora ibindi bisigaye. Oralara git. Mbwira urugendo rwawe, ushobora guhita bimera nkaho nari nanahari. O yüzden anlat. Rero inkuru yawe yinsangize, uyisangize n'abandi. Se nahera he? Nerelere gittin? Wagiye he se, na hehe na hehe? Dünyanın her yerine. Ku isi hose nagiye mazenguruka, ni henshi hazengurutse ku isi, aho ari hose hari intambara nagezeyo. Ben dünyayı gezip görmeyi çok isterdim. Nanjye kwifuza gutembera nkazenguruka isi, gutembera isi pe. Fırsatın olmuş. Amahirwe yo warayagize yo gutembera isi. Sadece Icyo wakoze ahubwo kibi ni uko wagiye hari intambara gusa, ntabwo watembeye ajya mu ahantu hari ibyiza, we yagiye hari ibibi. Ko niko kari akazi kanjye, akazi kanjye kari ako ubwigunge. None se niko kazi kawe, ubwigunge? Cyangwa umukobwa ni mwiza, mana yanjye sha. Ben sadece insanların yaşadıklarını göstermek istedim. Nashaka kwereka abantu ibyo abandi bantu bacamo, nkabereka n'ibyo abantu bajya bakora bagenzi babo gusa byananiye. Başarımın peşinden koşup başarısız Ubuzima bwanjye bwose nifuzaga ko rwose gutera imbere, biranga ngira icyo ngeraho kizima, none ndaho hasi. Hayatımın en büyük mağlubiyetini Uyu munsi nicyo gihombo kinini ngize mu buzima bwanjye, nicyo cyari igihombo kiruta ibindi byose nagize. Yifuzaga intsinzi, yagize intsinzwi iteye ubwoba, yatsinzwe 20-0. Mu buzima bwanjye wazanye amahoro, nako wabaye umugisha mu buzima bwanjye, nzaniye umugisha, ndetse wanayazaniye, wayazanye no mu buzima bwa Mihiri kano kana. Farkında değilsin. Kandi ibaze ko nawe ubwawe utabizi. Önüne bakmaktan etrafına Buriya ntago iyo urimo urareba imbere gusa ujya ubona urumuri uri kugenda ukwirakwiza ahantu hose. Iyo ugenda ureba imbere nureba inyuma, usize ukongeje urumuri gute, urusize rwaka cyangwa ntabwo bimenya ko abantu bose basigiye musize baka rwose, bacanye bameze neza. Sen oraya göndereceğim. Ahantu hose ushaka gusura nzakujyana, nta kibazo. Nzakohereza nako ni umukobwa. Ci questo ciò. Undi ati kujya aho hantu Tünel tutari kumwe. Jibomen Ubundi aho hantu ntacyo haba hamaze. Disi agakobwa kameze nk'agamaze gukunda umusore. Umbwiye ngo iki? Ko ibyo bintu nabyumvishe yavuze mu rurimi rw'iwabo ntiyabyumva, nzabikubwira mu nyuma. Mu yandi magambo aramwikundira, n'ubundi aramutse agiye aho hose batari kumwe ntacyo byabimumariye. Disi amuha n'igisomyo atereka ku itama. Yaboneye umusore udakurikiye kugakubita, utabona ibintu gutya bishitamba ngo ate n'urwo yari yambaye. Njya mvuga ibintu nanjye nkibaza no nta mbikuye se nk'ibyo bivuye hano turavuga pe. Turavuga, mana yanjye, turavuga kweri. Yaje hano. Eli silahlı Hanze hari abantu rwose babiri bafite intwaro, wishaka ibintu byo gucika, ntacyo byatanga, ntacyo. Haje Dumba Muzafaru. Açsan Yemek verildiği zaman yemelisin. Rwose ushonje warya. Kalırsın. Ufa kugira intege nke, gerageza urye. Niwarya rwose ntabwo kubita ibintu utamenya ngo hasi ibi ni ibiki ndebera. 2 yıl sonra bu eve ilk defa bir kadın Ni ubwa mbere nyuma y'imyaka 2 rwose muri uru rugo hajemo umukobwa pe. sana benziyordu. Kandi mwarasaga uherutse hano. Şimdi o? Ari he ubu? Yemeğini bitir. Mara ibiryo, mara ibiryo, kurya, kurya, kurya ni ingenzi. Adı ne? Amucara yahindura ingingo. Yitwa ndese? Nereye gitti? Yagiye hese? Arongera igarura. Bunları Se kubaza byinshi. Yazıyor dedin ya. Wariye ukabireka, ntese uvuze ko nyine dusa nshaka kubimenya ibye. Soruları Umva, kandi rero mwibutsa akandi kantu, uriya nta umuntu no kugeza kumubaza ibintu nk'ibyo ngibyo, ntabwo nzamubaza. Weheba ngo urye, wariye. Adı Yitwaga Zarife. Bir Nyagasani araryumva izina ni rya mukuru we. Muhtemelen hala hatta. Ha, ibindi abivuga mu rundi rurimi ntiyarwumva, gusa yumvamo n'akantu ka hatati. Uri umujyi urawumva ukawumenya. Buriya umuntu agiye kuvuga ngo imbesiri dirani watete ibyo byose ni njye, kandi ubu asa nkaho ahanutse. Yibutse kera wari umunsi umwe aja avuga ko yahawe akazi mu kinyamakuru kiri mu Budage, aje kureba mukuru we. Ngeze aha ngaha kuri firigo yahasanze urwandiko rwa mukuru we. Urwandiko ruvuga ngo iki? Sana güvenebilirim. Niwe muntu wenyine nizera. Kimi kimseye söyleme. Ntugire umuntu umbwira ko navuye mu rugo. Nereye Ndi mu nzira n'ubundi. gittiğim zaman Aho ngiye urahazi, nimagera nzakumenyesha. emanet ol. Wiyiteho. Seni çok sever. Mukuru wawe agukunda cyane, Zarife. Hey! Hey! Zarife urugo arimo nawe yarubayemo. Aleyküm. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ne işin var burada? Urakora iki hano? Urakora iki hano? Telefonun içinden bunlar çıktı. Rwose ya telefone, rwose ibyo birimo nabibonye, naketse ko rero byaba ari ingenzi, niyo mpamvu nabimizanye. Ben yokken o Se niki cyaba ari ingenzi cyane ku buryo winjira no muri ofisi ya nyina? Hari yarebye ahangaha birimo byamuhaye ha amafoto rwose. Ahangaha komanda bari kumwe n'abazungu baganira bameze neza. Satani ya. İçinden mi çıktı bunlar? Amafoto mwakuye muri ya telefone? Olduğunu düşündüm, hemen getirdim. Umva, nakuye muri ya telefone, mpita mfata umwanzuro wo kuyakuzanira. Mbibutse, ahangaha biba bamuhaye linking igaragaza ibintu byose yagiye akora kugira ngo atavana ari muzima. Komanda, reba, ndebera n'amasezerano bagiye bagirana. Sen iste. Gidip We mbwira gusa mpite njya kumufata. önce birlik komutanlarını Nyumva, banza ukusanye rwose ahangaha ba kibamba. Kimler? Turebe ngo ni bande turi kumwe, abo tutari kumwe ni bande. Gerçek yüzünü Abantu bagomba gufata uruhande rwande rwa komanda nyuma yo kubona ibi byose. Kargaşa biz Turaserera n'ubundi harabaho kumeneka kw'amaraso. Mbebereke niturangiza. Sen çok Kahave. misin Rahmi? Uri umuvandimwe mwiza kuri twe cyane, Rahman. Yerini ayır. Ufite umwanya mu mutima wacu, mu mitima yacu pe. Ibintu dukora rwose ni igitangaza. Yego, igende. Arigendera, arigendera. Ya, ah, bite, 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 bite? Ya, ha, ha, Rahman, Rahman mwana baje kumusitari igihe gito amaze hano mpande zose. Ibyo wamubwiye Robert gukora arabikoze. Yahise azana hano akimara kuva kwa Rana pesa zaro kwa komanda bamusafu. Liderlerini topluyor. Umva, ndakubwiza ukuri, Rana po arimo arakusanya rwose aba ngaba kibambo bose. Bir şey öğrenmiş. Kuri za bataliyoni zigiye zitandukanye, ibimenyetso kuri komanda yabivumbuye. Emiri indirecek. Agiye kumushyira hasi. Senin karargaha çağırmasının sebebi buymuş. None mise numva impamvu ushaka soma mbike wa Rana po yaduhamagaye rwose ngo duhure kuri headquarter. Bir mesele var. Yavuze ngo ni ibintu by'ingenzi. Ellerinde ne var biliyorsun mu? Uzi ibyo wamenye se? Oya, simbizi. Kendinden çok emin duruyordu. Usa nkaho ukuntu yari arishobora kumenya ari byo. Komanda natagenda birazamba, tujye umuntu bibwira. Wibutse niwe wabivuze, ahubwo ngiye nyihera akamodoka nanjye njye kumenya ngo ni ibiki biri kuba. Nyuma akamodoka wibutse nawe kuma akamodoka yishakiye kwicikira rwose, uzabihemberwa pe. Diyorsun. Njye nta kindi nifuza nuko rwose komanda wacu yamera neza, ubuzima bwe nibwo nitayeho. Asante. Impande zose azikine, aramagije kubwira n'undi basigare bahangana ku bwabo, nawe yikorere gahunda ze ku ruhande. Yeee! Ugumye ahangaha uhita uzana system uwo sinjye, uguma hano uwo sinjye. لازم Za kumubwira dukeneye kugenda. Tegure sakubwira komanda. As soon as Ngomba kugenda rwose mu buryo bwihuse. Labels you Byose ufite by'agaciro bifate meet you. bijyane. Emiri, لازم نطلع. Komanda, rwose tugomba kwihuta tukagenda we na Robert, kandi Robert nawe mugambaniye bamuhaye imodoka tayari. Uyu nguyu yamaze guhabwa imodoka ayikeneye gucika, hano ntabwo wacika nta modoka, ntabwo wagenda n'amaguru. Aza hano, yaje yihuse, yaje yihuse, nta bintu byo gutinda. Nevi. Nevi, hadi hazırlan. Nevi, itegure turagiye nonaha. Şimdi. Gira vuba vuba. Gideceğiz, hadi. Tugenda tujye tudufata mu gihe tujye tugenda, nta bindi, tugende. Hey, niko gahunda zimeze. مثل ما لكم شايفين Nk'uko mubibona n'amaso yanyu, abangaba bose ni ba kibamba. بيت بأراضي الكفار. Ibaze ko komanda yagiye agura n'inzu ku butaka bw'abakafirisha. ببينه كالكفار. Yagiye rwose ashyira amafaranga kuri banki z'abakafiri, niho yabitsa. الدعوة. Twitanga دين. turwana sha, mu gihe umugambanyi nk'uriya الحياة. we yaberagaho ino si, kandi twe ntabwo tuberaho isi, tuberaho ijuru. واضح شو رأيي. Mbese wowe utekereza iki? Biragaragara. حقيقي. Biragaragara ko umuyobozi wacu ahubwo ari we mwanzi wacu. شراكة مع الكفار. Ntabwo twakemera umubano rwose gukorana n'abakafiri. عيد. Mbese ninde uratuyobora? Si urabaza? ما له واضح من لازم Ntabwo bigaragara so tuba umuyobozi. بفرجينا الحقيقة قدام عيون. Utweretse ukuri. في المقدمة. Wagiye urwana rwose tukagenda ku rugamba, urumva atagomba kuba umuyobozi wacu? ظالم. Nanjye ndumva rwose umuyobozi wacu akwiye kuba ari anapu. الموجودين هون بس مو صيف. Abantu bose hano bahamagawe baraza usibye Musafu. Ari hehe? هو اختار طرفه. Bivuze ngo niwe wahisemo uruhande rwe, iki nicyo gihe. اختاروا طرفه. Namwe muhite mu ruhande mujyaho. Nya. Baje nga barasa isasu, binjira barasa, barasa kwa komanda, kwa komanda, kwa komanda. Komanda ahangaha zamwakiye komanda, gusa bamwe ngo acike. Sasu, masasu, masasu. Komanda aranga ko yagukunda ubutunzi bw'isi, arimo arapakira ibyo wafashe biragira rwose baradufata, izagera no ku marembo rwose y'ibanga. Ngeze gutya. Baba we, ranapu yahageze, bumvise sasu. ما حجم هون. Nta buryo ngo twava hano, byarangiye. بدل ما اموت تحت. Aho ngo mpfe rwose ndi gutotezwa. اغفر لي. Imana imbabarire, gusa njyewe nditurikije tayari. Musafu, Musafu ntabwo yarenze aho. Uyu nguyu kubera gukunda ubutunzi bw'isi yatinze aha, bamubwiye ko ajya gutinda batunda ibintu amafaranga n'ibiki. Nya. Rahman neredesin? Rahman, uri he? Ngwino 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 aho bibera. Byagenze biteze? Bagiye guhitana. Artık yeni lider. Sami Switch. Urabona agiye kuba fande wacu mushya. Ndaje. Yallah. Yalla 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 yalla, tugende. Hadi hemen gidiyoruz. Turagiye nonaha, ni nonaha, nta kindi gihe cyo kugenda, ni nonaha, nonaha, nta biri yo gutinda mu gihe abangaba baba kwizigiza bazubara bari mu bindi, bagomba kuba bari gucika nabo bageze kure. Sasa aha ngaha muri gahunda bafite harimo n'uwitwa Mujyajya. Ndaje yo kubanza zane nta Mujyajya, ntabwo bamusiga. Mbibutsa, Mujyajya amaze kumenya ko Zarifa we yari ari urugo arimo, nawe nirwo Zarifa yari arimo imyaka 2 ishize, kandi akeneye kumenya ngo Zarife byagenze bite. Natwe dukeneye kubimenya, ntabwo tubizi. Kuba tutabizi rero ntabwo twabizira, ariko tuzabimenya, sibyo? Murakoze. Arangije arinjira. Bana ngaba baje abiri bajagaraye kubera ibintu byabaye, umuyobozi wabo bagiye kumuhitana, ntabwo bose barwiyambitse. Yeah. Denye. Mehmet. Sabe. Sa. Mana yanjye. Hadi çabuk gidiyoruz. Kirava tugende. Twagiye, tugende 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 tugende. Hey. Cyangwa bihute, nta bintu byo gutinda, bacaho. Bacaho vuba vuba, nta bintu byo gutinda hano. Utinda hano niko kabi. Imodoka bacaho. Abangaba nta kindi babawe. Mana ni igitangaza, mukafiri uyu nguyu mugambanyi turamuhitana. Ceceke, koresha intoki, nta bintu byo kuvuga byinshi. بعدالة أبو ظالم. Rwose mwizere ubutabera bwa ranapu ye baba we, mana n'igitangaza. Ehe, imbunda baramanika byihebe kumuhitana. Nguwo komanda, nuko byagenze. Komanda, nuko byagenze, nuko byagenze. Yewe. Mehmet, dur diyorum. Buretse sabe, buretse, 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 hagarika imodoka. Ikibazo ni iki? Hagarika, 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 hagarika imodoka. Iye avamo. Zeynep, ne oldu? Ese jyaja ni ikibazo ni iki? Ne oldu? Habaye iki? Mbwira sabe. Ntago nagira, ntago tujyana. Ngo iki? Gelemem. Ibyo ntabwo bishoboka. Ne demek gelemem? Kuki ngo ntabwo twajyana se? Ngo ntabwo waza? Benim ablam burada. Mukuru wanjye ari hano muri hatati. Icyo atarazi, mukuru wawe. Ablası. Ni mukuru wawe se? Ne diyorsun sen Zeynep? Muravuga ibiki? Benim ablam burada, Hattat'ta. Ari hano muri hatata, ntazi neza ariko ari hano. Ya. Naje n'undi hano nje kumushaka. Eh? Eh, ibaze ko abantu bane bavuga eh. Eh? Eh? Ome eh, ntago he ari ibintu ngo by'abanyarwanda, reka da, ni iby'isi yose. Eh? Eh, ntabwo abyumva kandi hano bari gutinda. Sen ne diyorsun Zeynep? Ese muravuga ibiki? Kurtarmak için Ngiye kuvana hano. bir kere öldü. Kita yishwe. Sen ne diyorsun? Ubwo hano nawe urapfa. Çok özür dilerim. Umbabarire, wihangane. Mehmet, sen buraya bir iki gün... Wowe waje hano ushaka inkuru. Ben buraya ablamı bulabilmek için Njye naje hano nje kureba mukuru wanjye, nje gushaka. hiçbir yere Naramubona ahantu sinahava. Delirdim mi sana? None ubusazi, nizeye ko utari sérieuse. Yollarımız aynı değil mi? Turi mu nzira zitandukanye sabe. Çok üzgünüm. Wihangane, ibikugenza sibyo bingenza, ntago turi muri gahunda zimwe. Zeynep. Jajya ageze gutya arambara, arongera arigendera. Ntago we ngo yava hano kandi yaje kureba mukuru we atamubonye, n'ubundi ntacyo yaba yaje gukora, nuko agiye ajya mu bandi tayari. Gitmemiz lazım. Umva, tugomba kugenda, tugomba kwendereya. Ha, ntago bworoshye, ntago bworoshye kandi aha bagombe bagende, ntago batinda hano. Kiri aho ngaho uyashanga yihuse ni ranapu. Ha, yaje atarwiyambitse, yaje atarwiyambitse. Kuki utamuhagaritse? كان معه سلاح. Yari afite imbunda. Yasaga ate? Muremure. شو كمان؟ Ikindi, imisatsi y'umukara. Ikindi? بيعرف اسمه. Yari azi izina ry'umukobwa wiki. Ah, yari azi izina ry'umukobwa. Yasize hano yihuse muri biro ye, muri biro ye hano yihuse. Nimba yari azi izina ry'umukobwa, umuntu baziranye nawe utekereje neza, abantu baziranye n'umukobwa ni bakeya muri iki gihugu. Ni ahantu benshi baziranye usibye abo bazanye. Aza amapasiporo ngabo, amapasiporo yose yari yafashe yabo, aza kureba imwe ni iya mujyajya, indi nguwo bacita bande. Ah, nya arareba usigaye nguwo Murungi Sabe. Ha, Rahman, Rahman Murungi Sabe, mana nyagasani we. Yasa akabaje hanga kwa Rahman vuba vuba, nta mbere yo gutinda, ntawe uhari. Muri tumaranye ibyumweru byinshi, urabyizi neza, urabona urabizi ko ari we. أي طريق راحوا؟ تركيا. Mureba aha ngaha no muri Turukiya, pasiporo ye ngiyo, pasipoti. Ageze aha ngaha. Barimo baza kugira gutya bakubitana bariyeri. Bu ne şimdi? Ha, byagenze bite? Bizi mi arıyorlar? Si barimo badushaka? Çabuk fark etmiş olamazlar. Ntabwo aka kanya baba bahise babimenya, gusa ntabwo ngiye napfa gupfa gufata ayo mahirwe gutyo gusa, iyo risk sinayifata. Hari umu rwose umwe mu basirikare bacu rwose arimo aracika kandi ari kumwe n'umugore. Ukimubona uhamagara umuryango. Atwaye imodoka rwose y'umukara ya gisirikare. Ne diyor? Senin ismini söyledi. Yavuze izina ryawe. Kalayım bize. Ngo maneko rwose, ngo ukubona gufate banagutange. Iyi modoka tuyivemo rero. Dore imodoka ngo za gisirikare, ngo do ni nayo nkamenya ngo ari iya gisirikare. Ah, bavuze ya gisirikare ngo iy'umukara, ngo iki, izo ngizo bazibona bazihagarika. Hari imodoka ngo urumva baba barazigaruriye bati ngiyi ubu bwoko ni ubw'abasirikare. Ubu ngubu hano muri iki gihugu iyi ngiyi ni iya gisirikare. Ubwo biragwira. Kwitsimba. Kwitsimba. Bagiye kubahiga. Kandi nga baracyari kure. Numbaze ngo baravano bate. Numbaze ngo baravano bate. Amujyajya we yagiye. Kandi kuba ari guhigwa cyane harimo no kuba mujyajya bamufite. Ah. Problème. Problème, problème. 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 Telefone arabanza arazitwika. Umuntu w'umunyabwenge yabizi ko iyi telefone igukoraho. Niwe nk'ibi ngibi bari kuwuyiga rwose, telefone ni ikintu ikosa rikomeye cyane. Telefone barayikura akamenya ahantu uri. Telefone. Aha. Aha. Nya. Eh! Yaje hano. Umuryango ahangaha barakarafunze, ni ibibazo ahangaha agusanza ni fungura. Arebye abona akana. Umuntu wese ubonye akana n'umugore buriya wese agira impuhwe, bariyeri ku mpande zombi. Mpande zombi, mwinjire, mwinjire, mwinjire. Murabagiriye impuhwe, ah. Abantu buriya usanga niyo bakora iki rwose adakunda akarengane, muce hano rwose muhita mutunguka ku rundi ruhande. Fungura, ah. Shukrani, shukrani, murakoze, murakoze. Abonye se? Tamam. Byiza. Şehrin diğer tarafına gitmemiz lazım. Hari umuntu wabonye rwose hakurya rwose mu mujyi. Bawufashe se? Oya. Imodoka ye barayibonye, ntabwo baba bagiye bajya hese. Ntabwo bajya kure. Imodoka ye yabo nimba bayibonye barimo, bivuze ngo bari aho hafi. Sasa kuri ruhande. Barimo barahiga hasi hejuru. Tugende, tugende. Dedem. Mwe buretse umwana wanjye ndamutaye. Bebem düştü. Agapupe kanjye. Ha. Mwana muzamuke, muzamuke mwebwe. Mwana ngo ataha agapupe ke ka marayika ka angel. Sanga agapupe aragatora. Taragira. Kigatora maboko hejuru. Mikoro juu. Mikoro juu. Hasi. Chini, chini, chini. Yaje hano amukoma ikintu. Yajya hasi. Yajya hasi kubw'amahirwe. We bahita bongera undi araza amufata. Ah, karabaye. Karabaye sasa. Aramumunagira basere barwana imbunda. Barwana imbunda bararwana. Wabaye. We. Hasi. Jinya. Hano. Ni ubuzima bwe rwanda bwo. Undi bari kumwe n'umwana yareba. Harimo n'uburakari byinshi amaze gucamo ngano amaze no kuba mu kwibaheba. Buriya kugira ngo umuntu abeho ntacyo atakora. Denye. Hari igihe bigira mujye mwihangana ze tugere dute. Tugere dute se. Hari igihe bigira. Bigira bikagira. Mucakaza. Bona agatelefone. Angaka ko ntago bagukurura. Mbunda we, mbunda ni ngombwa. اقلبوا المكان فوري. Ahantu rwose muhacakaze hose n'amabuye ahubwo muyatere hejuru abacika. Bu adam bizim hakkımızda her şeyi biliyor. Onu mutlaka Wa musore azi buri kimwe cyose cyacu, ntabwo twamureka ngo acike. Ntugire ikibazo, turamubona. Ngo mbibutse, urabona Apoli nawe uyoboye bari hano ko bari kubahiga hasi hejuru, icyo bita kuguhigisha uruhindu. Hey! Sanga arahamagara, hamagara wapi kanadisi karasinziye. Noneho ugera rwose ugera ukiheba ukapya yapya sike telefone nabyo. Hamagare basi arebe ko yahamagara abantu babatabare. Asya'dan hiçbir yer aranmıyor. Aha hantu turi nta muntu wahamagara. Basi bakubye amasinyare, sinyare barazikubye ya ba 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 ba. Problème, problème. Hamagara hanze y'igihugu ntago bikunda, ntibigukundira. Sigaye rwa batatu. Varmış bu hayatta. Iyo tuza kuba twarebeye byibuze inyoni tukagira amababa, ko zo byibuze zo ziraguruka, ziba zisanzuye zigenda aho zishaka. Bunları da yakalayıp Gusa nanone nazo barazifata n'ubundi bakazishyira muri keji bakazifungirana inyoni, nubwo zihora zigurukira, ariko ibaze ko nazo bazifata bakazifungirana kandi ziguruka. Ziba baza kwibera inyoni. Yeah. Merak etme Nevi. Nevi, ntugire ikibazo. Kimsenin seni Wihangayika, ahantu nkujyanye nta muntu uzigera ugufunga ngo agufungirane. Utakurikiza. Yolunu bulacağım. Icyo ntekereza. Bir gece olsun da. Iri joro ryo reka tube dutegereje hano, abanza atekereza icyo bari bukore kuva ahantu. Problème, pango bafite wa mbere uwo nguwo wagiye hasi sekaga kubahigisha uri do do sasa amasaha y'ijoro, cyo bita ngo amasaha akuze y'ijoro mba sinema ni ibi ngibi, ni ibi baba bavuga do si ibize. Ndabibutsa ko nitwa Diane Kabaka, nitwa Diane Bebe ndeta civile, ndi najua ndi ingingo ibarengera yampaye inka. Rero Diane batinya aha koze nagira umuntu ubabaza ngo ninde uri gukora filime nziza se nimumvuge rwose gukora nyete ntawe wamenya muri iyi minsi birakomeye. Ahubwo icyo wakora filime za nyayo kujya ugenda uzisangiza n'abandi bazirebe, ibintu byiza ntabwo babyihererana. Ikindi mwamenya bibaho ko tuvuga bikagera tukaganira nk'abantu bakuze, tukicara tukaganira, tukamenyana. Njye nitwa Diane, wowe witwa nde uri kureba filime? Nya ntumbaza ngo yapanze gukora iki bajana nguyu nawe ntabwo aryama. Iranapu umukobwa ntabwo wamujyana. Yaralı içine girdi. Bameze nk'aho babugiye ngo babuze babura neza muri mu mwuka. Mi? Bacitse bacika bacikisha iki, bacika n'iki, nta modoka bafite. Saklanıyorlar biliyorum. Bisha ni ahantu hamwe cyangwa ahantu nazi neza. Ramani mufata. Cam kanına. Yarambeshye. Baka baka yalan konuş. Nzi ko ndi umuhanga sha. Baka baka yalan. Angira injiji. Kendime zekiyim. Uri umukafiri unambeshye sha. Sikeyim ben. Ayayayayaya ntabwo ngo yabyumva. Sikeyim. Fendeke ntabwo abyumva. Fazıl. Gusa Rufende wacecetse. Ibigambo byose uvuga ni iby'iki? Nimufata ndamuca igihanga. Kirim Rahman'ı sen beni. Wereka njye maze mufatire amani. Ama bak görürüz onu. Umutwe urabyugiyemo njye nyuma reka ninjye umubanzaho. Cahit'i ara. Hamagara Jovite. Yanındaysa sinyali takip etsin. Bulmaya çalışsın. Kure sinyare kuri telefone ya Ramani turebe ko nta kintu yamenya. Cyane. Abajanu. Wa batatu. Sivili hanga batatu. Ubuzima muri ubu buzima hari igihe ubuzima nabwo bukubera ifunzo. Kakubera ikosi. Nguyu. Ni Jovite hanga umwayiti rwose umu IT. Ubwo ni umwayiti. Sawa. Kanze mbirebe. Telefone ayikurure. Kira aho ngaho barakomanga. Ahari. Muhaye itari baramukomangira. Ninde unkomangira? Ndagufunga ngaha arebe cyangwa wowe. Barayimutunga, barayimutunga. Uragira icyo uvuga ndahita nkurasa. Ndahise aza ngako. Kapıyı kapa. Kwa Jovite nevinjira, uhita ufunga umuryango. Barabizi Jovite ahangaha access yose arayifite. We na sinye ntabwo ziba zikubye, yanahamagara ahantu hose ashaka umuhaye, kandi byose yanabikora. Jya kuri computer byose usanga umubwiye yabikora. Ni umuhaye mwiza cyane, ntabwo mwavana ko muri bazo. Ceceka. Do as I Kora ibyo nkubwiye. Okay? Sibyo? We uranyumva? Sa bikore, kora gahunda. Maze bamubwiye ngo akore iki. Sasa ngabaje. Çalıyor çalıyor, cevap vermiyor. Rwose telefone irimo irasona, ntabwo ari kwitaba kandi ni hano aba. Wasanga aryamye. İçeriden ses geliyor. Yumvishe ibintu mw'indani. Karyango karagaca. Ariko ibi bintu bijya bikunda koko, imiryango yabo imeze ite? Zabikore ku iwanyu, ntabwo ibyo nabyo ahubwo wavunika urutugu. Baje kuranga basanga uyu bamuhambiriye kare, barimo baracika, barimo baracika, barimo baracika. Bakwiye ukuntu byagenze. Muri tayari mwabasha kubona imodoka yaje aha ngaha avugana rwose n'iwawe cyane, turayifite, twayibonye. Ne yapalım, çıkalım mı yola? Dukora iki, tujye hehe? Çıkın. Sizi yönlendirdiğim bölgeden Ngiye kohereza amerekezo, tuze tuhahurire. Ndabizi ni kure ama başaracaksın. gusa murabasha kuhagera. Bahurira, hamagaye bene wabo muri Turukiya, bahurira ahantu, babereza amerekezo, bahagere babafate. Ske nyeske baje hano ko bababwiye. Ngiye kuhagera ntababona. Ha, ibibazo, ibibazo. Mbibutse, Vite ni umwayiti, bivuze ngo nimba nawe yamaze kwereka neza ku hantu bagiye. Buriya imashini, buri ibintu byose wakoreyeho biroroshye ko umuntu yaza wundi akareba, akakuva ibintu byose wakoze akabikwereka, n'ibyo wanditse byose akabikwereka. Hano neza mupaka hano ucyambuka uba ugeze muri Turukiya tayari. Amerekezo wabahaye rwose ni ku mupaka. Mupaka ahangaha, umupaka nawe hasi, umupaka barawufunze, nta kwinjira, nta ki, aha nta kuhagera. Usanga areba mu modoka nimba nta kintu kirimo yakifashisha abasha gufungura urunyururu kirenga hano. Ubwo ugiye muri Turukiya, mbere yuko ugira ku mupaka nimba zone ukuntu imipaka bigenda, hano gace kari hagati muri kubona kiriya kintu iranzi iri kujyamo ari rwose, hari aho bita no man's land. Iyo uhagaze rwose aho ngaho rwose ni hagati na hagati. Nuko bigenda, nuko bigenda. Nuko bigenda. Ntangije. Imodoka mubonye? Ntimuyibonye? Yego. Murakoze. Batangira kugenda. Bacha isasu! Nyagasani mana se nijoro. Sasu kuri Nevi. Ha, yahageze. Yahageze ranapo kuri sniper ndakurasa. Umva neza. Irukanke ucike. Meze neza, irukanke. Fata akana. Ntugire ubwoba, sibyo? Fata akana ahangaha birukanke bacike. Nevanga baramurashe. Nevanga baramurashe. Ah. Sasu! Squat. Undi kwirukanka buriya kugira ngo umufatishe neza biba bigoye. Ugenda yirukanka buriya ubonye bari kugenda bakurasa, ugenda wirukanka zigiza guca hakurya hakuno, nawe ukajya ugenda inzira imwe, ariko. Ugire ubwoba ndaje, sibyo? Buriya aho ngaho subira inyuma agiye kureba Nevi. Nta muntu ajya apfa gusiga inyuma. Baramurashe. Sasu arimurashe. Mama yigwe ntabwo rifasheho neza. Yamushuyemo kuna. Byamugize neza. We mumanuke, we muhagaze mukora iki? Mumanuke sike. Ariko si urishobora kuba hari ijya ajya. Kız benim Arebye. o hiç alakası. Nta n'umucakara namuhaye. İkisi onların yanında değil. Umukobwa rwose, umukobwa uri kuva ntabwo bari kumwe. Şeytan. Satani yose, satani, satani meze neza. Ah. Babasha rwose kwisindagiza tukagenda sindagiza aha ngaha bamurashe fata musindagize bagende sanga baza bibirukankaho. Sasa kugera hariya n'ubundi baragenda se bajye hehe? Ni ikibazo. Kubw'amahirwe hari izindi zaje, ingabo za Turukiya zahise zihagera, zahise zihaseruka ngizo. Taki wewe, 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 ingabo za Turukiya ni ku mupaka, ni ku mupaka bareba baza nubwo yareba ni run up, barirukanka sinzi, barirukanka, babirukanka, murasa, murasa, sasu, sasu hasi. Wewe, wewe, abasirikare baje, sirikare uno n'abana, abasirikare ba Nyapani, ibintu byo gupirapita by'ibyihebe babifite, ikosi riri aho ngaho ryagoswe we. Kendimizi daha fazla tehlikeye atmayalım. Tureke kwishyira mu byago. Bölgemizin dışına çıkalım. Bamaze kugera mu matwara atari ayacu, bamaze kwambuka hano bageze saa hacu sha byaramuriye, aramucitse Rahmani Sabe ngo waracitse, amaze gucika ha. Bararebanye, igihugu barakirenze kubw'amahirwe gusa Mujyajya warasigaye, sinzi ngo bizagenda bite. Amujyajya azabona mukuru cyane azabona iyo twarebaga bayitaga ngo iki? Bayitaga Kacisi. Wewe wese rwose wabashe kuba wareba iyo filime kutangira kujya kuri episode ya mbere, ndagushimiye cyane warihanganye, kandi rwose ni iby'agaciro ko twarabanye. Dukomeze tubane muzikurikira. Iyi ngiyi irarangiye, tugiye guhita dukomeza na Silo. Nimba uzi ko warebye Under the Dome, wararebye Snowpiercer, wararebye The 100, Silo nigiye gukurikira rwose mutayicikwa. N'izindi nk'izi ngizi aba Blooming Youth zirahari ku giti.net, filime ziri kumeneka episode nka 100. Ndabakunda cyane cyane abo twabanye mwese, mwarakoze, Imana ibamugisha. Naho ubundi ariko ahandi nizere ko muri aho umeze neza. Ndebera siko itarangira. Sasa bamwicaje hano ni Sabe. Serkan ben. Nitwa Serikani, nyuma rwose muri unity y'ubutasi bwa gisirikare. Kuki nta muntu kugira icyo ambwira? Küçük kız iyi mi? Umukobwa ameze neza, umwana muto? Yego, ameze neza, bamuhaye ibiryo, bararyamye, arasinziriye, ameze neza. Nevi nasıl? Nevi ameze ate? Hastanede. Ari kwa muganga. Yari hano. Beni burada da None murangumisha hano paka ryarize? Doğruyu söyleyip söylemedim. Kugeza tumenye neza ko ibyo uri kuvuga ari ukuri. İnanmaz. Niba mutanyizeye, impfu z'abantu nyinshi zirabajya ku mutwe. İstanbul'da olası bir saldırı Nta makuru dufite ku gitero muri Istanbul. Aya makuru ntayahari twebwe, aya makuru ko nayo twakiriye. None ibyo ubizi ute ubundi ko hari ab'igitero muri Istanbul? Ibyo ubizi ute? Amakuru tudafite turi mu butasi, wowe civilian amakuru yazi ute? Nyazine ngo nyazine, urambaye ngo nyazine. Çünkü saldırıyı ben. Kuko rwose icyo gitero nijye wagipanze. Karabaye sasa, ubwo ku gitero ariwe wagipanze bagihagarike. Mbibutse abasore rwose bavuye hehe? Bavuye muri Atati rwose, bagiye gushaka guturitsa Istanbul, bamaze guhaguruka banagezeyo. Bivuze nk'ahangaha imisiyo ni nyinshi, amujyajya ibyo turamenya ibyo ari byo. Ubwo ngubwo gahunda ukuntu zimeze, tuzategereza season ya kabiri niza nzayikora. Naho ubundi dukomeze twirebere filime zihari ku giti.net, www.igiti.net. N'ayandi Diane Kabaka, Diane Bebe, n'abashimiye. Bantu mufite ibibazo bitandukanye by'ubuzima birimo uburwayi bw'inyama zo mu nda, imitsi, uruhu, indwara z'imyororokere, iz'ubuhumekero, umutwe udakira ndetse n'izindi, reka mbarangire ivuriro Ushindi Wetu. Izi ndwara zose barazigusuzuma, barangiza kandi bakanazikuvura. Bakora kandi hydrotherapy ndetse na reflexology. Muri rino vuriro kandi hari umuvuzi gakondo witwa Sunzu ry'Umutuku utanga zino serivisi zikurikira: Amibe, ifumbi, igifu gikaze, ubushake buke ku bitsina byombi, ni ukuvuga ku bageze mu gihe cyo kurushinga, igifu gikaze cyananiranye, kubura akazi kandi wujuje ibisabwa, abakobwa n'abahungu batinze gushaka nta mpamvu, kurota inzozi mbi z'urudaca, kubura urubyaro n'abagore bategerwa ku nda, amahembe, ibitega, nyabingi, uburozi bw'ubutamirano, ibitegano, ibihuherano, ibyo byose turabivura. Ivuriro Ushindi Wetu bakorera Kicukiro Sonatube, ariko n'abari mu zindi ntara z'igihugu ndetse no hanze y'u Rwanda bose mwabasha kubona serivisi zabo. Ku bindi bisobanuro mwabahamagara kuri 0782161030 cyangwa 0782497839. Igisubizo ku buzima bwacu cyabonetse. Ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Ku bagabo barangiza vuba bikabije, abatagira ubushake mu gihe cyo gutera akabariro, igisubizo ni kimwe, ni ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Abagore batagira amavangingo, abatagira ubushake, abagore batarangiza, bose barakira kandi burundu mu ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Muri iri vuriro kandi turaguha igisubizo kirambye ku bantu bikinishije ndetse ugatandukana burundu n'ingaruka zabyo. Tubavura kandi infection zifata mu myanya y'ibanga ku bagabo n'abagore. Hari ubuvuzi bwa aromatherapy ifasha abarwaye umutwe udakira n'indwara z'ubuhumekero. Tukagira kandi sauna na massage ifasha abarwaye imitsi na rubagimpande. Kuri wowe kandi wazonzwe na amibe, indwara z'inyama zo mu nda, mwese mutugane tubafashe. Ku bagore bafite ikibazo cyo kuva ntibakame, turabafasha mugakira burundu. Tubavura kandi amarozi y'ubwoko bwose, yaba amategano, amatamikano, amahuherano n'ayandi. Ufite ikibazo cyo mu myororokere, ubuhumekero, inyama zo mu nda, imitsi, uruhu n'izindi ndwara, igisubizo ni kimwe, ni ivuriro Inshuti y'Ubuzima. Mu ivuriro Inshuti y'Ubuzima tubavura twifashishije ibimera. Ku bari mu ntara dushobora kubagezaho imiti mu buryo bwizewe. Duhamagare kuri telefone 0788450245. Ushobora no kutwandikira kuri WhatsApp kuri iyi nimero. Waduhamagara kandi kuri 07.